Ese wowe ukunda chapati cyangwa ukunda amandazi? Icyo waba ukunda cyose, Excellent TV byose irabifite. Ni mu rwego rwo kugira ngo hirindwe ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus cyugarije isi, Excellent TV yabazaniye uburyo mushobora gukoramo amandazi ndetse na chapati mwibereye mu ngo zanyu. Ibi kandi ushobora kubikora nka business mu gihe gisanzwe. Aha tugiye kureba ubuhanga umusore mupenzi afite bwo guteka amandazi meza cyane, ngira ngo murayabona, ndetse na chapati. Mbaye ikaze kuri Excellent TV. Haha. Uyu munsi rero Excellent TV ntabwo ari buze kutworohera, kuko biri no kunsaba gukunja amaboko y'ishati kugira ngo mbagezeho ibintu byiza kandi bifite isuku. Ndabanza nkaraba n'amazi meza cyane ndetse n'isabune ngiyi murayibona, nkarabe neza neza. Ngira ngo murabizi ko tumaze n'iminsi itari mikeya muri karantine. Bamwe babyita kantine ariko ni uburyo bwo kugira ngo dukomeze twirinda iki cyorezo cya coronavirus kitwugarije, cyugarije isi muri rusange. Ubwo rero umuntu agomba gukaraba iminota myinshi mu gihe kitari munsi y'amasegonda 40 kugira ngo abashe uburimbura neza umwanzi waba wamufashe ku maboko. Isuku rero ni isoko y'ubuzima, niyo mpamvu ibintu byose tuba tugomba kubanza tugakaraba mu gihe tugiye gukora, cyane cyane ibintu biraza kudusaba kubishyira mu nda yacu. Nuko rero umuntu aba agomba kumanza kugira isuku amaboko agiye kubikora kugira ngo wirinde izo ndwara. Dutangiranye n'ibitunguru, ahangaha murayibona n'ibitunguru bise neza. Ahangaha hari juice ya karoti, ni ji nziza cyane. Ahangaha hari amata y'inyange meza nayo y'akazi yaze. Iyi ni blue band margarine, ubu ni ubuto, uyu ni umunyu ndetse n'isukari. Ahangaha hari ifarini ya azam. Azam murabizi ko ari ifarini nziza cyane, hano hari chapa mandazi, benshi muyita baking powder. Aha rero naho afite amagi meza cyane. Atangira mena aya magi mureba, ntabwo ari ayo gutaka cyangwa kureba gusa, yaje gukora akazi kandi gakomeye, kuko Excellent TV twarabyiyemeje tugomba kubaha ibintu byose nta na kimwe dusize inyuma. Amagi narangije kuyamena, ya magi yose nanashyizemo blue band margarine, ndakoroze neza nitonze kugira ngo bibashe ubwivanga neza. Aha azamu yanjye nayo ngomba kuyifungura nitonze nabwo, kuko ushobora kuyica nabi ugakurura igahita yimenekera. Ndabona ifungutse. Ifarini rwose isa neza, bigaragara ko ibyo tugiye gukuramo biraba biryoshye bimeze neza tu. Kagapaki rero kaba kagizwe n'ibiro bibiri, urabona nshyizemo nk'ikiro kirengaho magaramu 25, kuko ntago navuga ko ikiro nizo cyuzuye. Chapa mandazi nayo ngiye ndashyiramo gakeya. Tugereranyije ni nk'ikiyiko kimwe kinini. Burya capati ntago zisaba chapa mandazi nyinshi, ni gakeya mu rugero nk'umunyu, nk'umunyu mu biryo. Hanyuma ndahita nzana n'umunyu nawo nshyiremo utuyiko tubiri tukaba duhagije, nshyiremo ibitunguru biseye neza, kuko ntago capati ntago ari byiza gushyiramo ibitunguru bikase n'icyuma ngo ku buryo ushobora kujya gufata capati ukabibonamo, ahubwo wumva impumuro yabyo
ibyo utabibona, nibyo byiza. Hanyuma uvange bya bitunguru byawe mu ifu ku buryo buri ruhande birabasha kwivangamo, hatagira hamwe byirundira. Na ya capa mandazi yawe urabona ko hose irimo iragenda ikwira mu ifu ndetse na wa munyu. Ndahita nzana isukari nayo nshyiremo ibiyiko nka bitanu, kuko burya capati iyo uyikoze ugashyiramo isukari nyinshi ntabwo aba ari byiza, iranabiha kuko ikintu cyose iyo kibaye cyinshi kirabiha. Komeza nyivange neza, nyisuke ku kandi kantu nk'agasiniya cyangwa akandi kabase kugira ngo ibashe nanone ubwivanga neza. Ubwo ifu rero yamaze kwivanga neza, turahita dutangira dufate ya magi twari twakubise kare, hanyuma tuyasuke mu kabase. Ngira ngo murabyibuka ko twari twashyizemo na Blue Band. Hakaba hakurikiyeho ya ji ya karoti, izi nazo ntago zapfa ubusa ndeba. Ewa, nubwo nakuyemo ji ariko zari ziryoshye. Ibintu biba bisaba imbaraga nyinshi, niyo mpamvu mba ntangiye kwitegura nka rekupera hakiri kare kugira imbaraga zitaza kumbana nkeya. Hanyuma ndahita nshyiramo ifarini, hanyuma ukimara gushyiramo agafarini karinganiye uragenda uvangisha ifoke yawe ikomeye, ushobora no kuvangisha akayiko cyangwa akandi kantu, ukagenda uvanga neza. Ngira ngo murabibona ko byatangiye kugenda bikomera, muribuka ko yari ya magi yanjye nafashe nkasuka mu kabase nkashyiramo na ka kaji ka karoti, murakibuka? Kamanze ndyaho. Ziraryoshye kabisa, ziraryoshye. Hanyuma ifu yanjye amagi biragaragara ko yabashije gukora muri iyi ifu namajije gushyiramo nkeya nyine, maje kubona ko byari bitangiye gukomera. Noneho hakurikiyeho gusukamo amata, kugenda nsukamo noneho amata kuko amagi yo yarangije gukora, amata niyo y'akazuyazi, niyo ngiye kugenda nkomeza nayo nsukamo. Ngenda mvanga nongeramo indi farini, nabona bitangiye gukomera ngo nyangasukamo amata, komeza mvanga gutyo. Nibyo tugiye gukomeza dukora. Mwibuke ko iyi fu twari twayivanzemo isukari, umunyu, capa mandazi ndetse n'ibitunguru twabivanze ku buryo nta ruhande bitari byagezemo. Niyo ndakomeza kugena nshyiramo n'aya mata yanjye y'akazuyazi, komeza mvanga kugeza igihe ndagirira iyi fu yose irashira, ndetse iyi fu nari navangiye mbere kugeza igihe irashira kandi mbona bikomeye. Thank you.
Urabibona ko bitoroshye, byabaye ngombwa ko dushyiramo intoki kugira ngo tunoze igipondo cyacu, kuko ifoke yadufashaga mu gutangira ifu yacu ikirekuye, naho ubu ngubu yatangiye kunoga, biraza kudusaba rero gukomeza tugaponda kugeza inoze itakiri kumfata ku ntoki. Birasaba rero nk'iminota 15 yose turi guponda. Iminota 15 rero ikaba irimo iragenda ishira. Byaba byiza ukoresheje na 20 kugira ngo igipondo cyawe kibe kinoze neza, nta bintu by'ibiheri birimo, ifu itanoze cyangwa se biri kugenda bigufata. Urabona ko ngiye bitakiri kumfataho, ifu yanjye yanoze neza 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 cyane. Urabona ko ari igipondo rwose kibereye amaso, kigomba kubamo capati ziryoshye. Ayayaya, ibi ntabwo byoroshye tu, ntabwo byoroshye pe. Ngira ngo mwabibonye, twakomeje duponda iminota 5, ikaba imaze kunoga rero neza, ariko hari amatina asigaje. Cyacu nyine kimeze neza, cyanoze cyane ku rwego ruhagije ko twafashe umwanya muremure duponda. Bishobora kuba byanageze iminota 20, ubona ko hasi no hejuru rwose hameze neza. Abantu rero baba bakunda amandazi nkanjye, nabagira inama rwose kwikorera amandazi, capati, ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibintu umuntu yagakwiye gufata akabyiga. Urabona ni ibintu biba byoroshye cyane, ku buryo utazajya uhendwa ugura amandazi. Ubu rero tugeze kuri wa mwanya wo gufunika igipondo cyacu. Mbo, uramutse ufite iyi aluminiyumu byaba byiza, hanyuma ushobora gukoresha agatambaro keza ugatwikira, hanyuma ugashyira ku zuba. Funika neza cyangwa se ka gatambaro nabwiraga kagatwikiraho, ukabasha gutereka ku zuba ariko atari ryinshi cyane kugira ngo utaza gusadagurika. Tugiye gutegereza isaha imwe kugira ngo byibuze bibashe kubyimba. Yes, twategereje rero, isaha irarangiye, tuje kureba uko igipondo cyacu cyahiye neza, cyabyimbye. Gusa ntago byabashije ububyimba cyane, kuko nta musemburo twigeze dushyiramo cyangwa se ngo dushyiremo capa amandazi nyinshi, kuko tugiye gukora capati. Rero ntabwo byari kubyimba bikabije, byabyimbye mu rugero. Urabona ko kimeze neza igipondo cyacu, hanyuma akameza kacu twakogeje gasa neza. Turashyiraho agafu k'agafarini kugira ngo aza gutuma wenda bifatwaho. Igipondo cyacu rero akameza ni gatoya, ntago cyatagikwiraho, ndabanza agabanyamo kabiri, hanyuma kugira ngo nze kubona uko ncamo utubiye turaza kuvamo capati, niko nabyita. Kimwe ndaba nyishyize hano mu kabase kagire ku isiniya, nibyo byiza.
koroshye, gusa murabona ko capati zacu ziraryoshye, zirebesheje ijisho rwose, kandi nako bimeze. Kandi murabona ko havuyemo capati nyinshi, nubwo nari nabasha kurangiza kuzibara ngo mbabwire umubare, ariko biragaragara ko zirajya muri 50. Ubu rero niturangiza kuzitunganya turaba tuyisigaje kuzishyira ku ipanu, ari nako rero mbwira abashaka gukora amandazi ko uramutse ufashe iki gipondo ushobora guhita ukoramo amandazi, ariko byagusaba gukora impinduka kuri kantite ya capa amandazi twashyizemo mbere, ugashyiramo nk'ibi twari twashyizemo ibiyiko bibiri, ubwo washyiramo nk'ibiyiko bine, kuko amandazi yo akenera capa amandazi nyinshi kurusha capati. Wakongeramo n'agasukari wenda nk'ikiyiko kimwe kugira ngo bize kuba biryoshye. Hanyuma nayo amandazi yo kwa kundi uba watwikiriye igipondo utegereje ko kibyimba, shyira gutegereza byibuze ibyo amasaha abiri kuko yaratinda, ubundi ugahita ukata amandazi yawe uyaha forme ushaka zitandukanye. Gusa njyewe nkunda utungutu tuba tumeze gutya, utwo tuntu ntiwera pe. Ubu rero Corona arizi ko yadukuye ku mandazi ntabwo yabishobora, kuko murabona ko namwe mutari mubizi, kandi mukunda amandazi ubu murabimenye muri ebo yo guhita mufata ifarini mukikorera amandazi. Murabona ko ari ibintu byiza cyane kandi bishimishije, cyane cyane ko iyo wikoreye amandazi uyarya uyizeye kandi aba aryoshye kandi ntunahendwe. Ubuto rero iyo bumajije gushya kandi atari ku muriro mwinshi, utangira gushyiramo amandazi yawe kugira ngo umaze kubibona, hanyuma ugacungana n'uko uruhande ubanjemo hasi rurashya kandi rudashiriye. Iyo umaze rero kuyashyiramo yose, utangira kugenda ucungana n'uko hari iryahiye, ukagenda uyahindura, ubundi yamara gushya amaze guhindura ibara neza yose, utangira kuyanika kugira ngo murabibona ko ari amandazi asa neza kandi aryoshye. Wabishobora afite aho nka rimwe akaryaho kumva amandazi rwose aryoshye kandi afite intungamubiri. Tumaze kureba uko amandazi atekwa, tugiye kureba na capati uko bikorwa. Abantu rero babikora bitandukanye, hari ababanzaho ubuto bwinshi ku ipanu, ubundi bakashyiramo capati yabo bakagenda bagabanya ubuto mu kandi kantu, bakaza kurekeraho capati kumuka. Njye rero si uko mbikora. Nkimara guhindura capati yanjye uruhande nanashyize hasi rukareba hejuru, mpita nyanyagizaho utuvuta hejuru nk'ikiyiko kimwe, hanyuma nkifashisha ikirushe cyanjye gukwirakwizaho ubwo buto hejuru. Hashira akanya nkahindura capati yanjye, rero ndabona nta yandi mavuta nkwiye kongeraho kuko ndabona ayariho ahagije, ariko iyo ubonye ari makeya ushobora kongeraho utundi duke wifashisha ikiyiko, dore ko ibi ngibi bita maribori amwe ya capati, dore ngaya arimo araza anyareba. Nta mpamvu rero yo gukoresha amavuta menshi kuko amavuta menshi agira ingaruka ku buzima bw'umuntu, niyo mpamvu rero ugomba kujya ukoresha utuvuta dukeya. Ndizera rero ntashidikanya ko ubifashijwe na Xrani TV, wowe washakaga kumenya uko wakora capati cyangwa amandazi wabusubijwe, nicyo gihe rero cyo gukora subscribe niba utari wayikora, kugira ngo izindi video nshyashya zizajya zigeraho zijye zihita zikugeraho.
aho ku ruhande nanone urahabona akantu kameze nk'inzogera kugira ngo ujye uhita ubona ubutumwa yuko video yacu tuyishyizeho ako kanya biragusaba kugakandaho kakazana utuntu tubiri kikoreye murakoze stay home stay safe.